Tunyarukire mu karere ka Gicumbi mu murenge wa Rukomo, aho twasanze abaturage bamwe na bamwe bafite ibibazo bitandukanye. Twasanze bafite ikibazo cy'uko ngo hashize amezi 5 batarabona amafaranga. Abo baturage akaba ari abakora muri VUP, bityo bikaba byaratumye abana babo bava mu mashuri, ndetse inzara ikaba igiye kubaheza mu nda. Twabashije kuganira n'umuturage umwe muri bo, aho yavuze asobanura agira ati: "Nk'ubu urabona iyo twakoze nibwo tubona ibyo kurya. Abana bavuye mu mashuri, nta mafaranga yo kugura amakayi n'amakaramu. Ukambwira ngo uwo mwana aziga gute atariye?" Aho twongeye kuganira n'abandi baturage, nabo bavuze basobanura bagira bati: "Twebwe tumaze gukora amezi 5 bataduhemba. Abana bavuye mu mashuri, nta nubwo bakiga, ariko tukaba twibaza ukuntu bizagenda abo bana ntibiga." Aho twabashije kuganira n'abana ngo twumve icyo babivugaho, tubabaze n'impamvu bavuye mu ishuri, imbogamizi bahuye nazo ndetse n'ibindi bibazo bafite. Twabashije kuganira n'uyu mwana bita Gasarara TLM, aho yavuze agira ati: "Njye navuye mu ishuri kubera ko nta bikoresho nari mfite, naraburaraga. Ubu mva mu ishuri nkajya gushaka ikirago. None se Jamu, hari ikibazo waba ufite? Ikibazo ugiterwa n'iki?" "Ngewe ikibazo mfite ni uko ngira nta mafaranga mfite. Ntabwo wakiga utariye, kandi ba mama bakoraga muri VUP, VUP niyo yari idutunze, none ntabyo tugira." Ntitwashyize amakenga, twaje kwibariza meya w'akarere ka Gicumbi, Mbonyima Emmanuel, aho yavuze asobanura agira ati: "Icyo kibazo ntabwo twari tukizi, ariko tugiye kugikurikirana turebe uko gikemuka. Nyuma y'amezi 3 kiraba cyakemutse." Ntitwashyize amakenga, twongeye dushaka kubaza undi wumukuriye, ariko ntitwabashije kumubona. Ubwo nge wari uri kubagezaho amakuru yawe niyo Murinzi Theogene, mu karere ka Gicumbi, mu murenge wa Rukomo, kuri moto yanjye, ku kibazo cy'abaturage hashize amezi 5 batarabona amafaranga muri VUP. Theogene niyo Murinzi, GS n'Abimana. Ngiye kubagezaho amakuru, ndi niyo Murinzi Theogene. Tunyarukire mu karere ka Gicumbi mu murenge wa Rukomo, aho twasanze abaturage bamwe na bamwe bataka ibibazo bitandukanye, cyane cyane ikibazo cy'iryangizwa ry'imyaka y'abaturage bangirijwe hacishwamo amatiyo y'amazi, bakarandura imyaka yabo, none inzara ikaba ibamereye nabi. Twabashije kuganira n'umuturage umwe muri bo, aho yasobanuye agira ati: "Baratubwiye ngo bazaduha inguranwa, none amezi abaye 3. Nimurebe uko mubigenza, mudukorere ubuvugizi turebe ko twarenganurwa. Ariko se urabona ubu buzima tuzaguma kubaho gute?" Hari n'abandi baturage bo ngo barinubira gukora muri VUP, kuko ngo amezi abaye 5 nta gafaranga babaha, dore ko ngo bafite ikibazo cy'abanyeshuri ndetse n'imibereho, dore ko n'ifungura ry'abanyeshuri rigeze, dore ko abanyeshuri baba bari kwaka school feeding ndetse na minerval, dore ko yatumbagiye akaba ari 19,500 ku biga day school, and then ku biga muri internat akaba ari 85,000. Aho twabashije kuganira n'umwe muri abo baturage, aho avuga asobanura agira ati: "Nk'ubu amezi abaye 5 bataraduhemba, abana inzara irabishe, ukambwira ngo tuzabaho gute aho?" Ariko twabashije kuganira n'undi muturage, we yavuze avuga ko bo bayabonye. "Twe amafaranga twarayabonye, urebye nta kibazo. Leta ni umubyeyi, ijya iguma kudukorera izo serivisi. Impamvu abaturage batayibonye ni uko ubwo butabo butujuje ibyangombwa." Ngo kandi abana barasaba ko inzara irabishe, ukambwira ko bazabaho gute? Aho ngo abandi baturage bo ngo binubira ibura ry'amazi. None bakaba banywa amazi afite imyanda, ariko bakaba bashaka ko cyakemuka vuba ubuzima bwabo butarajya mu kaga. Aho twabashije kuganira na meya w'akarere ka Gicumbi, Nzabonimpa Emmanuel, aho avuga asobanura agira ati: "This problem cannot know in the society in the district." Ibyo bibazo ntabwo twari tubizi muri sosiyete yacu cyangwa mu murenge wacu cyangwa mu karere. But that now can know, they can find the solve this problem. Ariko ibyo bibazo by'abo baturage turabimenye, tugiye kubishakira ibisubizo. That in the first of all, there is another that we may meet some ideas for talk about these questions. Mbere yabyo hari ibibazo twari turimo gutunganya, but there's a problem can find the answer in 3 months. They can solve this problem. Mu mezi 3 ibyo bibazo biraba byakemutse by'abo baturage. There's a people have a many question that we can find there's a problem. Abo baturage bafite ibibazo byinshi, ariko tugiye kubishakira ubusubizo. None se bwana muyobozi, gute aba baturage barabaho gute? Barashaka imibereho gute kandi aba mafaranga bamwe bayafite kuri konte kandi ntacyo ari kumaraho? The people can have the money for the bank, then we will may go the bank, then we will put it the money. Bazajya kuri banki barebe ukuntu babatunganyiriza bakabaha ayo mafaranga. Ubwo njye wari uri kubagezaho ayo makuru yawe niyo Murinzi Theogene, mu karere ka Gicumbi, umurenge wa Rukomo. Niyo Murinzi Theogene. Ukore like, subscribe kuri moto yanjye. Unyeneye umpamagare kuri 0786225002. Turabakunda cyane cyane. Ciao ciao. Ubundi ndi umwe ku mubumbe.